ngo unjyane cangaha. Mu kigo banjye. Bakwemera se biki nawe cangaha rero. Baranyemera ariko. Hasi Kigali we, ubu ntabwo cangaha, ubu ntabwo mvanye mu bishyimbo. Ese vayo cyangwa urashaka ko nguhura iki gihimba? Vaho ngaho. Uyu niwe diregiteri se? Oya, uyu ni mwarimu wacu, ntabwo ari diregiteri, ni kakantu. Ko mbona asa n'umuhirimbiritse? Nuko tumutunze. Ariko murantunze, ndi itungo wa gikorwa cy'ikiraya. Bikote biboze, imisatsi yamwereyeho. None se ko mbona ameze nka serukiranye imwe bashyira mu bigori, ni mwarimu nyabaki? Ariko mukecuru, userukiranye uri kuvuga ni njye kajya mu Mukecuru ni nyoko na nyoko wanyu na mukaso wawe kubyo. Ibyo nibyo umpamagariye se? Uje kuntuka? None se utabaserukiranye simbona mu bigori, cyane cyane ibintu nk'ibi ntibihagarara mu mirima y'abanyabyumba. Twirinde inoza y'ibigori n'imiceri. Wagiye mu gishanga cy'imiceri ukareba ko hadahagazemo ibintu bimeze nkawe. Ubundi se ngo muntumirije iki? Ngo yagize ate? Dore uyu mukobwa wawe yigize indaya, twamusanze ari gusambana n'umuhungu muri tuwarete, ari gutaka ngo ah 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 muri tuwarete. Wandaya we. Ceceka, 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 funga ako kayozo kawe, niko nakubwiye. Ubundi nanjye warananiye, ntabwo ahariho bazagushobora. Ako mwana, ni ukuri. Twese wakabiwe kinyamuhenge. Tuba turi gukora amasuku muri tuwarete. Inyana y'imbwa nzaniye se ntiyicugire umwana? Uyu niwe mukwe wawe. Hari agakobana amaguru, agakobana ibihaha. Uyu muntu kweri mwamutoye? Mukwe? Uyu niwe mukwe wawe da. Ku mukwe niwe ngereye umwana gutya, wongereye umwana gutya. Icara aha ngaho ngo niko ngo nanjye se urangira. Umwana abaye. Icara aho ngaho. Ariko iki gishobora kuba kinasuzugura. Urabona uko azamura uwo munwa nk'uwa nyiramurobori. Twari turi gukora. Ceceka aho ngaho muzibe. Ubu nta kintu muri buvuge, ndavugana na teacher wanyu. Ikibazo cyawe rero Ceceka nawe we. uzatungurwa. Ceceka wa gubyo we, kaburanirwe kazikane ngashya kahure n'urw'igihugu cyahuye na ziba ziba gahunga u Rwanda. Ariko se wa mukobwa we, ni inshuro zingahe nkwiyama iki gihunyira cyo kwa Kabirigi? Aha turashize none. Urandeba iki? Urankururira nyabingi zo kwa Kabirigi mu rugo, nzazikizwa ni.